amakuru nzayamenya nta kibazo. Uyu nanjye kuvuga ngo ni umwana twiganye ariko cyatwara abana kuva muri primaire. Urumva rero ni gutamenya amakuru. Kuba umuntu yamvuga kuri comment kereka kuba wabibona ukisekera ntago byankomeretse. Niki nanana baba barakundana, hari urukundo rwagiye ruvugana nabibonye muri comment rw'umusore bita Chita Magic. Nanjye njya mbibona no kuri IG yanjye ngo ubukwe bwa na Chita bugeze he cyangwa ni fiance wawe. Ego wow kulatan. Ndiyuriya musore rwose akaba ari nawe fiance wawe, ariyo makuru nagiye numva. Ubundi yisandi kwenana namwibarize nta nubwo nje numva ibintu byo ku ruhande bihagaze bite. Ubukwe bwarabaye iki kintu kinangaje nubwa mbere ngoranye nawe ikiganiro wenda turagana you are my best friend ariko noneho ukerura imbere itangazamakuru ati yego uyu mushi bakundanana nuko baba basore rero bakuri amaso warafashwe shani baba yakuyeho kabisa mana we. Ngo nanavuye Dubai atwite afite ikibazo mu mutwe yananiwe kureba imureba umufata mu bantu bafite ibibazo akaza gufatira aho kugera ku gihe cyo kugendera umukobwa wanjye rwose kabisa urukundo rurimo neza noneho ntangiye kuserereza ndasugarabona natunga abagabo babiri ntabwo byashoboka uri umwihariko kuri be wawe umwihariko byataye ese mi telefone yo yanditsemo akahe kazi ubukene kugira ngo reka nkubwire n'umuntu wese uri kunyumva yumva ubukene icyo ari cyo kubura amafaranga ni resulta y'ibitekerezo biciriritse njye rero ntabwo nashaka umugabo ufite mind ikennye. Gasaro TV bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikazo muri iri mande ndetse tunabashimira mu mwese mwakoze subscribe n'utarayikora. Ni umwanya mwiza niba ubona ibiganiro byacu ari byiza. Ndabasuje cyane rero abari mu ntara nyinshi z'u Rwanda, mujyi wa Kigali ndetse n'abari mu bihugu byose diaspora n'abari muri East Africa n'abanyamurenge n'inshuti zanjye ndabakunda cyane. Umunsi rero tubafitiye umutumirwa ni umukobwa mubona mwiza cyane kuri kamera zacu akaba yitwa nareka mvuga uyu munsi wa mwezi na deshe yego singwe promotion Sandrio aka Sandrio amakuru nana tsava mbere na mbere reka umbwire ngo urasa neza. Thank you. Uyu munsi rwose videographer za kudufasha gakweto keza jeans nziza murakoze cyane Sandrio abazina ryawe yaba ari Sandrio iya benshi banyita Gasaro. Hanyuma nana njyewe nyikubona bwa mbere nabonye ufite make up nziza, ninde wagusize kuri uyu munsi? Njyewe. Niwe wenyine ariko ushobora kugukorana uri make up artist? Oya ku giti cyanjye. Yego. Oya ntabwo ari ko kazi kanjye ariko njye nyine nabyikora cyangwa wenda nk'umushuti wanjye namusiga. Hanyuma ari akantu ufite mu ntoki ako ni agakini telefone ni agaki ndabona ari akantu ntazi ni agatelefone. Yego telefone ariko iyo telefone se ni umuhe bwoko uziko ariko nana uziko byaje gucamo Samsung yitwa Z-Flip. Ariko reka nkubwire ngo ni nziza. Thank you. Erega ibintu byose ndaza kuvuga ngo ni byiza birangire nibagiwe gukora ikiganiro ni ukuri pe. Agasaha imeta hanyuma hari akameta keza mbona hano tumeta twenda twambuka ako ni fiancé ariko wapi shua ako se waduhaye amakuru Sandrio amakuru nzayamenya amakuru nzayamenya nta kibazo. Uyu nanjye kuvuga ngo ni umwana twiganye ariko cyatwara abana kuva muri primaire urumva rero ni gutamenya amakuru. Hanyuma urakoze cyane umuntu bita Grace ni inshuti yawe cyane ariko yego inshuti yanjye namukanya dufitanye gahunda. Yego urakoze cyane. Hanyuma n'umuntu ufata gute kuri wowe? Yewe ni inshuti ni umuvandimwe ni nka murumuna wanjye ufite mufata nk'umuvandimwe kuko twarabanye igihe kinini tubana mu gipangu dusangira dutemberana turarana tugera tuba nk'abavandimwe. Ya hanyuma n'udoposti ajya ashyiraho iyo yagupostinze navuga ngo turi fani cyane hibonye turadoposti ubivugaho iki Grace nyine ari fani
harukuntu zibazuzuye harukuntu abantu babana bakunda guserereranya hama wabona nk'umuntu umeze wenda tuvuge ngo gutya ngo ndi nyama yabona nk'umuntu urya inyama cyane akaba ya posting avuga ngo ngewe nange arije mu posting ya biba ari nko guserereranya ariko biba ari nka joke hanyuma ugira inshuti nyinshi ariko ndakeka Grace ari number 1 after ya mama sinamenya ngo number 1 sinzi iki umuntu yakurikiza avuga ngo number 1 mbese ni best friend wa muntu ugira akabazo ugahita ubwira ati bimeze gutya utubanga utuntu nkutwe kuko urebye twabanye igihe kinini ari we mboni ruhande rwanje cyane ari we mbyuka nkaba nabwira ibintu ameze nka murumuna wanjye kuba ko ngiyewe murumuna wanjye nkuri mfite ni muto cyane so we rero yabaye nka murumuna wanjye nabwira nk'ibintu byose nakwisanzuraho nabwira imbabaje kandi akaba ari wa muntu unyumva ya hanyuma umuntu witanana rero nzika ari umu actress mwiza ndetse uri cool niriye kosa Grace ashobora gukora ukavuga ati angaha birarangiye ibyanjye nawe nziko mu buzima bwawe nawe n'umujya wapfa kugirana beef kabisa ukavuga ati noneho uyu mukobwa uyu mumama nako mama lauda mbonaye mukuriye hipeti turarekanye bitumye nazo njya kuvugana nawe kugira ngo nicyo kintu ndabiza kuri kiganiro byacu atazagikora sha ndibaza ko Grace kuba twatandukana aranzi bihagije ntagaruko namubwira ngo iki kintu gikoze aranzi azi ibyo nkunda azi ibyo nanga azi ibyo akora gahita mbwira sorry ntaranabimenya so urukundo ruri naturelle kuba rero naramukunze ntabwo ari amategeko namusabye kubahiriza kugira ngo tube tukiri kumwe umuntu wese arakosa gusa iyo umuntu agukunda nawe umukunda muri inshuti ntabwa n'icyakoze kiba ari accident ntabwo ari cya kintu ntabwo ari cya kintu ntabwo kiba ari ubugome agikora kuko kimucitse kuko ari umuntu kandi nabwo akihutira kugusaba imbabazi cyangwa kugikosora yes ngaho noneho ngira ubutumwa umubwira cyangwa se iki kuri ku mutima kuri uyu munsi ndabizi akurikira ibigano byacu ino nabubwira ko mukunda kandi mwifuriza ibyiza inzozi ze zose ziba impamo umukobwa ukunda gukora cyane agakunda no kwitekerezaho rimwe na rimwe no kurya kurya se buriya kunywa akunda itsingi rimwe na rimwe iyo ataritekereza ama ndamwifuriza rero ibyiza ndamwifuriza gutera imbere mu byo akora byose kuko kubona inshuti yawe yateye imbere ni umunyenga ni ukuri pe kandi Grace yazi gukora amagambo meza cyane nana amubwiye kuri uyu munsi rwose aryoheye amatwi azi bimubeho kabisa atera imbere nicyo namwifuriza amena hanyuma nana hari nk'igihe ukora ikiganiro umuntu akaba yakandika comment kakubabaza niye comment ujye ubona ukaba ati nk'uyu muntu aratekereza iki mu mutwe we iyo wakoze nk'ibiganiro Sandri rimwe na rimwe singunda kureba comment kubera ko hari izo nyandeba nkabona nk'abantu nyine bavuga ibintu bidahuye umukobwa arirata uyu mukobwa ntabwo akunda ngo amafaranga yego komana ariko erega ivugire ndayakunda ariko kuba yavuga ngo nkunda amafaranga shasi ndabona umuntu yanga kabisa keka nk'umwana mutoya ugikunda bibero n'amata ya ariko ibyo bavuga byose ngiyewe ntacyo bintwaye kuko ntabwo mba ngiye gushimwa cyangwa kwitoresha hanyuma nana ngiyewe umbabare ngiye kubaza kuri iki kibazo hari igihe njya mbona ibiganiro ujya ukora wenda nibyo twakoranye kuba ngo kukina nakunda kuwambara agaragaza amabere wowe nk'iyo ngezira komenti ubifata gute wenda sinzi aho babibonye sinzi n'igihe nambariye ubusa ariko buriya niko mba nambaye kandi mba nirebye mbere yuko nsohoka ubwo bazajya bihangana
ntabwo nzajya kwambara ngo mbanze nge kuri televiziyo ngo mbabaze ngo mwabikunze cyangwa mwabikunze ngiye kuba nabikunze babihagije ubwo utabikunze azajye yihangana tutibye tuzajya tubyakira nakunde hanyuma ari comment ugize kuboneka gukomeretsa ikuvuga nabi wenda mu negative sense sha Sandrine ntabwo njya ngira umwanya wo gukomeretswa n'ibintu abantu bavuze kubera ko uba waravuzwe cyane ukanavugwa n'abantu noneho wowe wanahaga agaciro buretse nabari nabo ngawo butanazi ukanavugwa n'abantu b'inshuti zawe ukavugwa n'abantu bakabaye bagushyigikira so kuba umuntu yamvuga kuri comment kereka kuba wabibona ukisekera ntago byankomeretse yego hanyuma rero uri umukobwa navuga ngo umu actress mwiza kandi umaze kubaka izina rikomeye uri mu ejo sikera City made n'izindi zitandukanye nyinshi cyane hanyuma nk'iyo ubonye nk'abantu uko bagufata hanze cyari byo byose harabungikana nabo atari ko nana ashobora ko ari umukobwa wirata ashobora ko ari umukobwa nk'uko abivuze mu by'ukuri ngenzi ko nana tuze kuva kera na umwana mwiza nk'ayo mbese n'ukuri ndababwira pe nkababwira ati nana n'umwana n'umuntu uri kuru kabisa hanyuma ubona hanze ufatwa gute abantu bagufata gute iyo uri muri societe iyo uri kugenda ubona bakwakira gute shange rero buriya ibintu by'ubustar sinjyana nabyibuka kereka iyo habaye nk'ibikorwa byabyo ukaba wahura n'abantu benshi babikubwira naho ubundi ngewe ndi same prepe aho ngenda hose mba numva ndi nk'abandi kandi ngomba guca bugufi nk'abandi hari abo duhurira mu nzira nana ndagukunda ndabyishimira kubera yuko burya kugira ngo umuntu afate umwanya wo kukureba gukunde anabikubwire ugomba kubyishimira ndabyishimira ko bankunda n'abatankunda ndabyishimira kuko ntakundwa na bose kandi bantera imbaraga zo kwikomeza kugenda Nibyo. Hanyuma hari abantu benshi bagiye bavuga ati no muri comment narabibonye ati nikinanana baba barakundana. Ati rwose aba bantu nakuru badakundana iyo birangiye kuri seti urukundo ruragaragara mu maso yabo ati bari kumwe. N'ukuri kw'Imana. Turi kumwe hanze ya seti? Yego. Oya ni ikiganiro umwana mwakoranye muri kumwe iwacu. Mbese mbona comment nyinshi ati nakunda abantu baba badakundana mu maso ya nana biragaragara ko akunda uyu muhungu n'umuhungu akunda. Nana ni inshuti yanjye. Ni inshuti yanjye dukinanye imyaka itandatu ndibaza. Itandatu tugiye kugera. Dukinana dukundana ari inshuti yanjye duhorana ni inshuti cyane. Nta by'urukundo ni kari Marie. Kandi icyo kintu tugomba kucyubaha aba yarahisemo jana inshuti yanjye ariko ni nka musaza wanjye urumva umuntu muhorana umuntu uretse ko tudakunda no kugendana kenshi ariko ni inshuti bisanzwe bisanzwe pe urakoze hanyuma hari urukundo rwagiye ruvugana nabibonye muri comment rw'umusore bita Chita Magic Kure Sandri wazanye ibibazo koko. Urukuri kw'Imana gere afite ibibazo byinshi uyu munsi. Ndetse nagiye mbona ati n'ukuri tubabarire nana mukuru ubukwe ngabona emosiyo zisha abantu muri comment. Sure. N'ukuri kw'Imana. Tutaye umenyere igisazi no it's a joke. Ariko Chita ni inshuti yanjye nawe nta nubwo duherukanye duherukana kera cyane. Ariko hari nk'ukuntu sinzano babikuye wenda sinzi kuko Chita nta nubwo tujya tugendana na rimwe. Ntabwo wabibonye muri comment. Ntanjye njya mbibona no kuri IG yanjye ngo ubukwe bwa na Chita bugeze he cyangwa ariko Chita ni umushuti wanjye bisanzwe. Hari ukuntu nyine umuntu nka gutyo bashobora kubaza ngo ufana nde kuba yaravuze ngo afana na Deje cyangwa hari n'ihandi numvisha avuga ngo mu bastar babana ngo yabana nanana ntabwo bivuga ko mukundana ariko hari n'ikiganiro yakoze avuga ati ubukwe bwanjye nanana mabwitege kwa sabe oya ntabwo rwose ntabwo ntabwo hari Chita afite girlfriend ahubwo Chita agira amafuti menshi reka Chita tumusuhuze mushuti wacu tumusuhuje pe hanyuma nana mu minsi yashize wari wagiye ahantu bita Dubai
nabonaga rwose muri mu munyenga tuntu twari twiza cyane mbona bana gukoreye surprise kuri birthday yawe le 30 mars nzigubukira turaturanye rabizi hanyuma na nawe rwagiye Dubai gukora iki mu kazi kuryoshya aho nabonye rwose ragiye na famiye na mama nabandi bantu bakeye cyane nago nagiye mu kazi nagiye kuryoshya tu urumva umvaga ashaka gufeta birthday yanjye turi kumwe na mama n'inshuti urumva numvaga nshaka kwiryohereza nta kindi none reka nkomoreze kuri iki kibazo wavuye iyo umuntu bitanana ukoze ikintu bitubukwe nawe koko oya wize aho nabonye hari amafoto twagiye tubona atandukanye Julia musore rwose akaba ari nawe fiance wawe ariyo makuru nagiye numva ubundi yisandi kwenana namwibarize nta nubwo nje numva ibintu byo ku ruhande bihagaze bite ubukwe bwarabaye cyangwa se na bukwe bwabaye kubera yuko na amafoto ariye yani nkuko wakwifotoza bisanzwe nta bukwe ubukwe ni buba ariko ni fiance wawe ego wow kula tan nana uranyizwe iki kintu kinangaje nubwa mbere ngoranye nawe ikiganiro wenda turagana you are my best friend ariko noneho ukerura imbere itangaza makuru ati yego uyu munsi mbaraguzi kuyeheshe bya bintu ubukwe ni vuba kubera yuko ntiwari kurangiza ko kunyuza na hariya na hariya na hariya ariko ndabyemeye ntarakumara mu mwuka I'm proud of you ni byiza oya nokuri ikintu kicimishije nukuntu benshi bakundanana nuko baba basore rero bakuri ya maso warafashwe cyane baba yakuyeho kabisa mana we ariko mfite barumuna banjye n'inshuti zanjye zikiri singa hanyuma sedana amakuru mfite nuko avuye wambitswe n'impeta ubukwe bukaba buri mu kwezi kwa cumi na kumwe amakuru wa esuwe n'ukwezi urakuzi n'ukuri tariki ni izihe ntabwo ndayimenya warizo mperaho oya ntabwo ndazimenya kuko hari ikiganiro cyakozwe na Russian binavugwamo igihe nanafitiye n'ubukwe ubundi ubukwe ni muri uyu mwaka cyangwa kiriya kiganiro nanjye uko wakibonye niko nakibonye nta muntu umwe yigeze nganira nawe ariko ntabwo tuzababwira ariko ni muri uyu mwaka ntabwo njyewe nakwishimira gukora ubukwe ntazatumiramo inshuti zanjye byonyine abantu b'iwacu baruta umubare wemerewe na leta ubwo rero bizaterwa ariko tuzababwira hanyuma nanjye ndakomeza nkubaza umbabare nsubize hanyuma hari uwavuze ati ikigaragara cyo ndabyibuka ni kukanu ya Grace ya postinze ngo nana yavuye Dubai atwite ni nde wabivuze ni comment nyinze ngo ni Grace nyamara nana agatwite oya ni kuri kaganiro Grace yashizeho mbona comment ati ubona nana murabona adatwite ubwo nari impaze nyine se ko nibyubuhiye oya ntabwo ntwite ntwite pe nta nubwo mfite gahunda yo gutwita vuba gute se kandi ufite fiance ufite ejo muzakora ubukwe ejo bundi nyine rendire iyo urumva niyo ntuza yanyuma step yanyuma none urumva atariyo yanyuma ni kera nta gahunda turagira ase nk'umuntu ushaka kwifata akabonana na wenda kubyibuha akavuga ati uyu muntu aratwite tu nk'uwo muntu mfata gute afite ikibazo afite ikibazo mu mutwe yananiwe kureba imurebe umufata mu bantu bafite ibibazo akaza gufatira ku batarajya ku gihe cyo kugendera agafite ibibazo hanyuma nana mu Rwanda harimo abasore benshi ibikwerere beza kandi bamabogari ariko nana arambutse aragiye agiyeyo Dubai nana ntabwo ari uzi ko nzi kubaza reka rwibarize agiye Dubai byagenze bite oya ni ukuri mbwira byagenze bite nuko n'umunyarwanda umunyarwanda kandi nta nubwo atuye Dubai nuko nawe yaratembereye twe dutembereye eh aba mu Rwanda nagaba mu Rwanda nubwo ari ngombwa kukubwira aho ariko njye warahambwiye ahubwo mvuga ko ate ngombwa kuhatangaza mbivuze na mbikubwiye na mbitangaje n'umunyarwanda
Nisuri musore mwamenyaniye nabonye ufite n'umusore mwenza byataye wabonye sha kabisa kambanze mu mazi inywera amazi rwose nana wambwiye mwamenyaniye hehe ni ku mbuga nkoranyambaga cyane kuri cyamamare cyangwa ako sereka mubwiye Sandri hari ubuzima buba buri private sibyo uragira ngo twabenyaniye Kigali yego n'umunyarwanda yandi umunyarwanda reka ngarukiriza ngarukiriza ninjira mu mabanga y'ingo urabizi yego pe n'ikintu cy'i private burya nacyo ni gisubize rega hanyuma yisaha wenda wavuze ati ubukwe bwanjye tuzababwira ntagari kera ariko ubumva nibura utekereza gute ubukwe bwawe buzabumeze gute sana byibaze nsubiriza kukabaza bibaze buzabumeze gute ndimba numbaza bahahiye sha gushyaho n'itegeko agomba gushya hanyuma hari ibintu byinshi nabonye ufite gift ya Sheri muri ibyo byose ni iyi nibanga akora na ibyo bintu bikoreza kuri inkoro oya nje nabonye arakantu gafunguka gutya ashobora kuba ari yo gift nayo ni gift nukuri ku Imana ariko ubundi rwose nanareka nkwibariza kandi kabazo ngiye kamatsiko mise nanagira uravuze ati nayo ni gift ni nabyiza cyane ubundi hari impano umuntu ashobora guhabwa akavuga ati iyi impano wenda iranyuze ni ihe impano wahawe ku isabukuru uri Dubai ikagutungura Sharika mubwire byose byarantunguye. Wow. Byose byarantunguye kuva mu gitondo bankora surprise byari biryoshye. Byose byaranejeje kuko ari yaragiye kunezerwa kuva nkangutse kugeza ndyamye nararyohewe pe. Hanyuma rero wari uri kumwe na mama inshuti yawe cyane yakiriye atumukwe rero akimubona ndakeka nana rwose ntago wigize none subise iteko ari bwera mubonye oya ndavuga nyine akimubona kuko ntago wakunze kugaragaza abakunzi bawe mu buzima bwawe nyine waravugaga ati muzabimenya muzabimenya ariko uyu munsi rero yati uriya ni fiance ubukwe tuzababwira gutyo mama rero mwakiriye gute byakiriye neza cyane inshuti yanjye cyane cyane ya mbere kuba rero nakunda ikintu nawe akagikunda kuri njyewe ni umugisha yabyakiriye neza hanyuma rero nikiriye kose ushaka kugukorera rigatuma utandukana nawe ntazanarikore wenda ntabwo twatandukana wow ni byiza cyane uramutse umufashe yagushiye inyuma dore imita iri kuko ntabwo yabikora yego wapi So wari watekereza ngo mbyutse nabaye umugabo ngo byagenda bite? Akona na uzikuri serieze mu rukundo wana. Uzikuri serieze mu rukundo. Nesare skari filme. Uyu ntabwo ari filme ariko nuko nzi ko rimwe na rimwe ujya uvuga ati njye sinjya nizera ibintu cyane. Bijya binjabuka. Iyi ariko uyu munsi rero uri guhamya ati uriya mutipe ntiyakora iki kintu. Ntabwo yabikora rwose. Yes. Mukobwa wanjye rwose ewa. Kabisa urukundo rurimo neza noneho. Ndirinde kuyamya. Tanye kwikerereza hanyuma araho tipe benshi bagukunda ndetse amakuru ufite nuko shere wari umukire baba ndi afite note n'ufite ubwoba ko bahita bakujabuka wenda babona rufite gahunda yo kuza kuri nana ndetse w'umukire uya ufite gahunda subwo arabona natunga abagabo babiri ntabwo byashoboka ufite gahunda akubwiye ngo mfite barumuna wanjye mfite n'inshuti zanjye undazaza nzamuha nzamuha abasigaye urumwihariko kuri be wawe ndumwihariko byataye ese mi telefone yo yanditse mu akahe kazina my husband nibanga nibanga urajya ngo uze kumuhamagara yego komana nanga ibyo rero nabikora rimere se nayikuraye telefone yanjye Oya nuko nzi ko ewan nabo ujupfa nyine kwandika ibintu nk'ibyo ndaza kubikweka wenyine nje nyine ariko arabizi ko yanditsewe warabizi hanyuma mi telefone yanditsemo gute ako subumva naba ntakubwiye ibyaye nka ibintu byose hanyuma hari imana nzi wakundaga iyo mana byaje kugenda bite iri mu nzira byo iri mu nzira iri mu nzira of course kubera yuko Ako sena na iriya mano nziko ihenze ni miliyoni yarya ni miliyoni eshatu oya biterwa n'amagarama
biterwa n'amagarama. Oya arayibuka. Hari umuntu ari inyuma uvuze ngo ubwo se yomano yaba yibuka. Biterwa ariko iri mu nzira. Iri mu nzira. Ari umukunzi wayiguhaye. Ego, of course. Kabisa. Hako shere wabafite. I can't wait. Gafite ni kofi. Arayifite nyine. None se ngo beshye. Ariko. Sadira ugira abagabo. Ariko ibikorwa biranivugira. Gute niyo yayo rero biranivugira murebe uyu mukobwa reba ama drip ariwe none se duherukana oya na mbere rumeze neza ariko no uyu munsi drip uno no waje je byananga rero ubundi uyu muntu yishimye atasa neza niyo yambaye kamambiri bivuge ronke inzozi zawe zaje kuba impamo byataye wajya kuvuga ati nge ntawo zashakana n'umukene ngo barakara uvuga kate batazaza Sinzi mpamvu ukunda abakene kandi uzaba uzi kurira imyaka. Yego. Ukunda kubivuga. Nese nana tuvugisha ukuri. Ari ukugira ngo ube ushaka umugabo w'umukire. Ariko udafite urukundo. No gushaka umukene mwayene ufite urukundo wahitamo iki? Nta na kimwe nahitamo kubera yuko ubukire n'ubukene ntawo bihurira n'urukundo. Abantu bahora mu madivorce uko bose baba mu maitage. Nabo twirwa tubona kuri TV hano barwana mu nagaruko ari abakire gusa. Sinabubatse bose suko ari abakene. Yego. Ngero nahitamo umukire ufite n'urukundo. Oya, navuze atari ufite n'urukundo. Aho nta numwe mfitemo. Ntawe mpitsemo ndifashe. Oya, wari kwahitamo umukire wowe nana. Utafite urukundo? Oya. Nuko nzi ko bose bahari. Rukundo Oya ukire riga ntaga ari mu mufuka gusa. Ukire ni mu mutwe. Eh, ni kuvuga ngo mu mutwe ni mafite ibyo byose. Iyo mugiye mu nzira akakubwashirira modoka kubera nzaye kugurira. Mu mutwe byo nyina afitemo ibitekerezo. Okay. Ariko ushobora kwigira mu modoka ukavuga ati we shirire mbega imodoka nziza. Urifuza Sura nawe kure iyo mitekerezo niyo yabakene ubukene kugira ngo reka nkubwire umuntu wese uri kunyumva yumva ubukene cyaricyo kubura amafaranga ni resulta y'ibitekerezo biciriritse kuko uko umuntu atekereza niko agenda abona ibintu ni nako gukora kwe kwiyongera kubera ibitekerezo byose byo rero umuntu ushobora gutangira nta mafaranga ufite ariko uko ibitekerezo byo bikura niko ugenda ubona amafaranga. So rero resulta y'ubukene ni mind ikennye. Gye rero ntago nashaka umugabo ufite mind ikennye. Ibyo byo ntago bishoboka abantu ka nta kibazo. Yeah. Ubwo nabo baba bafite icyo kibazo mind ikennye niyo itera ubukene. Yeah. Ntago twese dufite ibintu nta nubwo nawe afite ibintu bya danger. Ariko mind ye ntago ikennye pe. Kona na. Yeah, niwe umuntu ushaka kureba inetage akavuga ati Hakuriye musuriye musorora mukunda basi. Ndamukunda cyane. Yes. Natunguwe n'ukuri kw'Imana. Natunguye uyu munsi umuntu bitanana. Ko nibwa mbere. Ubije njewe nziko wajya kugira urukundo ko rutagezaha. Noneho ewa ni ibintu byitangaza makuru kwerura kuri ngo uyu muntu ewa nambanze igikoresho bundi kabisa. Nuko ari final. In final kabisa. Hago wi uri kwi mindinga ngo ndi kwikira igitango nse muri mace nago umunsi ubukutinze kugera yo ruba komana ndishimye no kuri kwimana nana none se nana ubutekereza mu joro ry'ubukwe n'umukunzi yabiza bimeze biti bizaba ari show byatanye ni show Mana yanjye nanoneho ndabona rwose nibibazo nge mufiteho tutasoza kino kiganiro ducumbikira ha ariko ndabona nyine rwose uyu munsi nana yaje ari undi muntu niba ruko yaramaze igihe kinini ariko twari tumaze igihe kinini tutanabonana oya tunavuga no guhora umbesha uyu munsi waje uyemeje no kuvuga ati Sandri agahinda naguteye uhora umbura none ndiyemeza kuvuga ukuri Noneho gira ubutumwa ugenera umukunzi wawe ndabizi aragukurikira nazare bakino kiganiro. Mubwire. Uya ndabizi. Cyo umukunzi wanjye ndamukunda cyane. Nise bibubwira umurebo. Eh. Okay. Ndabukunda pe.
ndamukunda arabizi nambwe ngombwa kubimubwira mu kiganiro umutima we byanditsemo yo nako ni byiza nokuri hanyuma nana hari kuntu umuntu ajya gushaka akavuga ati icyo ngukundira wemera umwana wawe gahungu keza cyane no muri phone rwose gira gutya yego gutya nibonye ari we urimo arimo arimo ubwo umva nushaka umwana uzamujyana uzamusiga nyamusiga hehe murugo se hahe ngo tubana na kwa mama nyine oya nago namusiga kwa mama tuzabana hanyuma umutware wawe muganije umva yarabyemeye yabyashyire neza cyane kuko hari nk'abagabo n'abana beza itabyakira kufite umwana ariko nk'umugore afite umwana ushaka kutubyakira nihe mpamvu ubundi bibona abagore dukomeza ibintu na ama diamond aba yarafashe umuntu n'urise Sandri kere ku bugome n'umutima mubi niki cyatuma wanga umwana w'umugabo wawe uretse n'umwana w'umugabo n'icyo byumva cyane abagore byumva ariko nge mba numva ari ibintu bya kera sinzi kuba ngo ubikibaho ariko ntabwo nge numva ko umwana w'umugabo wawe abatandukanye n'umwana wawe yeah cyane ko enda umenye ko atakiri kumwe na nyina nta cyatuma utarira umwana sho umwana n'umwana umwana aba ari innocent sinzi impamvu ushobora no kumubarira mu bibazo byabanye na oya nokuri ku Imana ngiye kudabara cyane ugira umutima mwiza thank you nuko turangirize Gasaro TV.